turaganira ijambo ry'Imana se insengero barazifunze nya genda abasore mufite inkwi mu gibi mbega umukobwa wansubiza mu myaka ya kera kibasha gusimbuka urukiramende nakurahiraho twinikaga bega mabuno we orororo Yesu ashimwe. Yesu nashimwe. Ahimbazwe umukozi w'Imana. Amakuru. None se bimeze dute ko numvaga twaganira ku ijambo ry'Imana? nya turaganira ijambo ry'Imana se insengero barazifunze nya genda umeze nyiyecyo no musinzi nirebeye yuko uburyo bayasinze. Imana no muntu yari yaruhaza. Ibintu nuzi ukuntu yayikoze neza. Wowe bibona se. Ariko rero nubwo uriya muntu atubwiye byari kutubwira nibyo. Nyakuranga busutwa. Ubwo busutwa bugane hirya. Nuko umuntu ababwira, je na telefone kambenye ibiti. Nuko umuntu ababwira mukaba kumva ejo Imana ikazabiyereka. Kuranga busutwa. Kagenduri. None kuvuga ijambo rya bisigaye ikibazo manuka wikorere ubundi birakaze. Mama ahubwo twibere ku mugoroba twinywera urwa pe nabundi bindi tubire. Nari Imana nanjye kajye gushaka ubuceri ngo nari bituraza guhura ariko nyamara Imana ni imanukira ikava mu ijuru. Muri ntituzazikira kuko ibi bintu mbona tuba turi kwigira ntago ari sawa pe izadukubita inkoni nabo tuzazivamo. mwiriwe neza mukoma. Mwiriwe neza. Amakuru ni meza. Murambabareho gato nagira ngo mbarangishe. Hari umusore muremure mukuntu bita Eric utuye muri bice. Ntago mwamumenyera. Uwo musore ntago muzi pe. Umusore ufitaga utugara duto y'ukuntu bwakayobe muremure utuye mu byaha hirya. Nukuri ko Imana uwo muntu nawe. Ese amaze igihe kingana iki naha mukoma? Ni igihe kinini si kinini cyane akunda namushakira kugira ngo andangire umurima nagura muri izi nce gutya. Ubuse urahombye pe muko urahombye. Uwo musore rero no urucuruza amakara hano ku muhanda hano ku gasante. Uya nagarubo undi ni muremure mukuntu w'inzobe akora business yo kuranga imirima bibanza bintu nk'ibyo. Nose wowe uramushakira iki kandi wasanga ugiye kumushimuta ugasanga nkoresheje icyaha ubundi uramushakira iki? Oya ntago ayo makosa nayakora nagira ndangira akabanza ko kuba nagura. Niyo namumenye uwo muhungu sinamukurangira mutumariye amasambu ubu nawe uje kugura amasambu yacu ngo yamare ejo bundi hambere hadore haje umukire nawe atwara amasambu 3 ubu ntitukibona n'agatunguru barahamaze ubu nawe ugiye kuza wororema amatungo ntizongeye kubona ibitunguru. Oya ugira ikibazo muze. Ikibanza cyo guturamo nta kibazo. Ntawe nzi muko yujya ntawe nzi uwo musore. Akoti abasore mufite inkwi mu gibi mbega umukobwa wansubiza mu myaka ya kera kibasha gusimbuka urukiramende nakurahiraho twinikaga bega mabuno we orororo hakomana abasore we yo mana wansubiza mu myaka 16 tura mukobwa nkakwereka yo mana we waremye neza rwose afite inkwi mu gibi uruhangenda ariko bara nta gasore nazamutumaho kakamunzanira mu rugora. Ariko wa mugabo we waje tugataha ubu ngubu uriya muntu uri kuvugisha uramuzi kandi unamushyashya inaha kandi nawe usigaye nk'ikemanga. Urashikana nawe ujya nunsakuriza ese reka kurangira umuntu
ura n'umugenzi ugiye gusaza nabi. asoni Bise kandi bwa mbere mubonye muri izi karitsiye kandi umeze ute? Meze neza. Wanyu ni hehe? Ni inaha. Inaha kwande? Harahiri. Bamwita ndetse mana yanjye papa wawe? Bamwita Korode. Ni Korode? Yego. Ni ubwa mbere nkubonye muri izi karitsiye ntabwo najyaga nkubona. Ntabwo nakunze kuba muri karitsiye niberaga i Kigali nyine. Biberaga i Kigali? Ubu se mana yanjye nawe uraza kuhashobora? Ahubwo dore nk'ubu yanyishe. Yesu we. Wari ugiye hehe se? Ngiye mu Gasaro, ahubwo ndangira Gasaro hano hirya mba hakaba gahari. Nkajya kwikoreshereza inzara. Ubu se ugiye muri Saro zinaha koko katari nk'izi Kigali urazishobora. Aho dore ni hari haruguru genda urebe ko bari bupfe gukora amagurira ngo baragusigira. Ntago ari nk'i Kigali rwose Saro zinaha ni fake. Ubu ngubu urabona byavamo koko. Ariko urapfa kujyayo nta kibazo.